hakurya y'inyanja y'imiraba inkuba imvura n'imirabyo ari umucyo utangaje maraniye kugerayo juru uyu musozi muremure ndimo nzamuka ari umwanya mugari iringiye kurukayo ndabwira umutima wanjye kwiringira umucunguzi umurimo yatangije ni nawuza usozayo tuza wanyanja we tuza ceceka wamuraba we tuza dore imana yanjye kurusha amaboko dore imana yanjye kurusha amaboko wanyanja we tuza ceceka wamuraba we tuza dore imana yanjye kurusha amaboko dore imana yanjye kurusha amaboko mbese wa musozi we witiki wiboni gihagararo ukishyira hejuru dore imana yanjye kurusha amaboko dore imana yanjye kurusha amaboko ubwo nagize umugisha akamenya izina ryanjye ibyo bimibyiringiro inkomere z'umutima yo nshyigikiwe n'intare yo mu muryango wa Yuda igishyitsi cya Dawidi isa neshereza muri njye Check out.